Umugoroba agenda dushayigana yagera ku Yishima maze abaheze. Dore sinzi icyo numva cyubaguzwa kirasa n'abaringa ya nijoro urarare. Bakunzi ba Face TV, ubu hano turi ni murenge wa Jabana mu kagari ka Ngiryi, tugeze kuri ba bahanzi mukunda cyane, uwo bita Nzinzi wa Nzizi n'uwitwa Sengabo. Barahuye, mugiye kugira icyo mubabaza, ni inkuba ihuye n'amazi. Reka rero tubegere, tubahe karibu, batangire batwibwira. Karame karame, nagarutse ndi Sengabo Judas. Kuri uyu munsi ndi muri uyu murenge, twaje kubataramira, ndi kumwe na Nzinzi wa Nzigiye. Nanjye ndacyariho ndahumeka akayamvugo ya bubu. Ndi muto sindi gito sintozwa ibindi abitoteza nka bitarasi itara rya kadisi ati saturo batinya batazi guhiga basiganuza twesheje imihigo. Ndi umuhanzi udahanda, nahuye na Sengabo. Aya majwi rero mwumvishe ni ayabo, ni amajwi abanziriza ibitaramo byabo kugira ngo bimbike binjire mu nganzo koko, bakubite bacinye mwumve umudiho. Wihita rwa gitingwa ndivane y'abatabazi n'ejo gifashije mu rugo zirusarwa indwara zizana y'imana ikomeye mu karisa isaka ishoka agasamara bihiga biziga umugore kutunga nzira sunya. Hamiriza neza gisara abatwara cyane batobutse batagambura amare. Agenda dushara inyana yagera kwibuka agashoziriza urarare. Umugore w'abadende ndamubasaba, umugore w'abadende nimumumarire urarare. Umugore w'abadende njye simuguha, umugore w'abadende niwe mwana agira urarare. Iyo ngiye kuryama ntaramubona, jyewe numva mu bwenge hazunguruka urarare. Mpamvu umugore w'abadende ntegera amaboko, yanyicira bwoba ntakwibona. Umugore w'abadende dushara inyana yagera kwibuka Yishima maze abaheze. Dore sinzi icyo numva cyubaguzwa kirasa n'abaringa ya nijoro urarare. Oyo si baringa ya nijoro unasanze niyo nyambo ya cyangarama urarare. Hamiriza neza gisara. Inyenyeri y'Urwamagana burya nasanze yera umukereranyo. Burya nasanze yera umukereranyo ay'ijuru ry'ibuganzu wa Rwabutogo. Ayikanda udahize inyenyeri y'indangamirwa burya nasanze yera umukereranyo urarare. Burya nasanze yera umukereranyo ay'ijuru yibasumu akanyaruka urarare. Njye nakagwaye u Rwanda uruhande rumwe kandi nkaguha inyambo zuzuye imusozi urarare. Ese mfite amataje ngo nzayaguhe, ariko umutima mwiza undutira ibikorwa urarare. Iyo ubuzima bwanjye bwagira iherezo, ariko urukundo rwawe ruzahoraho urarare. Ubu ni byiza ko nzigiye akaba ari kubona Hamiriza neza gisara abatwara cyane batobutse. Cyane mukatureba. Dore ikinyamateka kirubona, burya nta mukarani utagisoma urarare. Burya nta mukarani utagisoma uretse se Yohana wa Rwagasore urarare. Oya wihorere urarare, oya wihorere urarare. Ayiba mu mutoni wa se Urarare. Ayiyegena mu basaba Urarare. Ayiba umugore w'abadende nutereka amata, umugore w'abadende agasasira se Urarare. Ariko n'umugore w'abadende nushora inyana yagera kwibuka agashoziriza Urarare. Ubu ni Nzinzi wa Nzizira. Amashyi. Ati umuco w'Abanyarwanda rero bari bahuje umuco. Isoko y'umuco ituruka mu busabane bw'abasokuruza bari bahuje imvugo, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira bari bahuje. Ugahora umuco nyarwanda, ugahora ubishimangira. Bari bahuje imvugo, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira. Igihango abakurambere bacu bagiranaga bahuriye ku murinzi, ku mutwaragwanaga, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira. Bari bahuje imvugo, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira. Nta mugore wimaga umugabo, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira. Yewe, nta mugabo wima umugore, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira. Bari bahuje imvugo, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira. Bari bahuje ubupfura, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira. Imbota amasimbi mubemeze, umuco nyarwanda uzahora mubakumbuza umuco wacu, maze bakunde umuco nyarwanda. Bahuje imvugo, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira. Erega dusangiye byose, erega dusangiye byose. Bari bahuje imvugo, umuco nyarwanda ugahora ubishimangira. Uwo ni umuco nyarwanda. N'imfizi itabitaniye rugumiriza kurinda umugabo, ndamusanze mu ndakegerwa, nikubitwa n'itaka, ndingangara niyaruhura hasi, icyo nkubije nkubagaho. Naho naho. Iyo nariye ndarya nkaryama nkaryongora, nabo ntari inkangano ruzanjyana nduwanzigiye. Guma guma guma. Abakunzi ba Face TV rero baragira bati: "Izi nganzo zanyu ko muri babiri zihurira he? Mwazihuje gute kugira ngo injyana zanyu mwumve ziri mu murya umwe?" Reka twegere Sengabo atubwire. Yego, murakoze cyane. Izi njyana zacu zose zihurira ku muco, zihurira ku rukundo rw'igihugu. Nzinzi wa Nzigiye aragira ati: "Umugabo ntakime umugore, kandi umugore ntakime umugabo." Uwo niwo muco nyarwanda udutoza kugira ubuntu mbere y'ibindi byose. No mu bindi byose tugomba kugira ubuntu. Ni umurage wacu, ni isoko yacu y'Abanyarwanda, ni igihugu cyacu niko kiremye kugira ubuntu. Umuco rero kuba duhure, urumva ko turahuza amajwi, tukinikiza bigahura, nubwo turi mu mujyo nyine w'umwimerere w'amajwi y'igihugu, y'umuco w'u Rwanda wa gakondo. Aha tuhita duhuza kuko dufite aho duhuriye, dufitanye isano. Nzinzi wa Nzizi, uyu uhuza ute injyana yawe n'uyu mugabo muri kumwe? Urakoze cyane. Dufite aho duhuriye twese, dushibuka ku nguri, ko ntabwo ari nk'iyi nsina imuco mu muco neza, aho niho dushibuka twese. Niyo mpamvu duhuje rero, kandi reka duhuze, dufitanye isano kuko turi bene mugabo umwe, turi bene Kanyarwanda. Ndi Umunyarwanda rero, nibyo itwibutsa ko turi bamwe. Niyo mpamvu nibyo dukora ari bimwe, kuko icyo dukamije ni ugushimangira wa muco wacu kugira ngo utazacuyuka. Byanezereza gute abakunzi banyu babareba hirya no hino, babumva, guhuza uwo muco wanyu? Urakoze cyane. Natwe ubwacu byatunezeza cyane, kandi bikanezeza n'abadukurikira cyane, ko umuco turi gushimangira ni umuco wa buri wese. Nubwo wajya ibwota amasimbi, nubwo wajya hehe, birarangira ukagaruka mu muco wanyu. Byadushimisha rero kandi bigashimisha n'Abanyarwanda, kuko n'ubundi amata nyine yaba yabyaye amavuta, nuko. Abakunzi ba Face TV rero barambwiye ngo nimbasha kubageraho nkababona imbona nkubone, muzabaririmbire injyana ya kera ya gakondo basanzwe bazi mu gisekuru cyabo ngo. Kanjogera injunge, oya mama we, uwaruka kumwega, ndagukunda ni mamo, ko nagukunze kera, oya mama we, tukiri bato twembi, ndagukunda ni mamo, tukiri bato twembi, oya mama we, tukiragira n'utunyana, ndagukunda ni mamo, tukiragira n'utunyana, oya mama we, tugitobanga n'utwondo, ndagukunda ni mamo, ndagukunda disi we, ndagukunda shenge we. Ngukunda ni impamo. Iyo ni kandagira. Yewe nakumereye uruziga, oya mama we, mu misaya yombi ndagukunda ni impamo. Yewe nakumereye imwemwe, oya mama we, hagati y'igituza ndagukunda ni impamo. Ndagukunda Sengabo, ndagukunda Sengewe, ndagukunda ni impamo. Habiriza neza gisana abatwara cyaro utabuzura atagambura amarere. Guma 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 guma. Ngo nagukuye ibwega, oya mama we, maze nkujyana ibuyinyinya ndagukunda ni impamo. Yewe nakumurikiye inyambo, oya mama we, kandi utari n'umutware ndagukunda ni impamo. Ndabakunda disi, ndabakunda shegewe, ndabakunda ni impamo. Rwose rw'intore nayimana inkomere rusakara ibihumbi byangwa mu sinugamba izingera mu byino bwa mugamba genda mazima. Naho ye muri manzi nziza tukaba inkumburwa z'ikirenga. Ngo iminsi iranze yibaye myinshi umutwaro cyangwa intunyakire, ibyo ngutekerezaho ni byinshi ariko kandi ni mu gihe mubaza wanyu wandutiye be mwiza we uri umuziranenge uba mu mata wateze neza, mbega shenge urakoma abakunzi bacu muraho murakoma, mbega shenge urakoma. Murakoze cyane. Habayeho umwami akitwa Rwogera, yakundaga kurambagira mu gihugu cye. Umunsi umwe arambagira abona igihuru akebutse ahabona umwana. Uwo mwana yarateye agahinda, aramufata amuha abagaragu, amuha n'imbyeyi ngo zimukamirwe. Yarateye agahinda bisangwa zibasumba siba intore ntarabatinya, mukuba intwari yahize bose, akamenya imigwi ihanyurana umucyo. Ati ni inyamibwa inyurana n'imanzi, ni imanzi itagira ubwoko bwo batinya ntacyo dupfana, rutindukiye kubaza ab'ingenzi ridutabarana, niruteganya twateba ingano izo wasiganye urugamba nka rwizihira, niruhurambuga simpuragura amagambo nk'abagarambira umwami zicyo n'amare y'ingoma. Ni umuhanzi udahanda yitwa Nzinzi wa Nzigiye, ivuga mu Kinyarwanda. Niwita rwagitimwa ndimana abatozi nishe gifashe inka zifashe agasozi k'uganza ariko banirwe bitumye batashoza biwe. Rusa rw'intwari isize nayo imana impamere nkatugamba kasesa tishoka gasamara bigiga bizigo rw'umutware kudonigira so myatu kasenga bagashima kasenga buganza bugana Mugombi turi na muzi yewe ni intwari itaganira, mukuba intwari yahize bose, akaba inyamibwa ihanyurana umucyo, akaba inyamibwa ihanyurana umucyo. Abakunzi ba Fesitivideri tugize dutya, amahoro ku Mana. Turi kumwe namwe ibihe byose. Abo bari abakunzi banyu, bari abahanzi b'inkubito bakubita neza neza umuyaga ugahita uhunga. Mujye mudukurikirana rero, mukande subscribe kugira ngo tujye tubaha amakuru yanyu 5 kuri 5. Aba bahanzi rero bose bafite channel zabo mukurikiranaho ibihangano byabo. Mukurikirane channel ya Sengabo, mukande subscribe, mukurikirane channel ya Nzinzi Wanzigiye naho mukande subscribe kugira ngo mujye mubona ibihangano byabo isaha ku isaha, umunota ku munota, tujye tubageraho tubereke ibintu babakumbuze, babinjize neza mu njyana zabo nziza. Kandi mukomeze mukurikire Festive. Ndabashimiye.